Se mwa bimeze bite nyine kutabuturabura mwana? Wewe wabaye umunyonzi utwicaho mwa. Ndakubicaho mwa, biba byaraducanze. Ese mwa, mu bunyonzi ubonaga harimo ibiceri mwa? Shaka wari ubusa busa pe. Njye nzasubiramo nibera umumotari. Uyu bunyonzi ngo wabujamo ngo umbwire ngo uri gukora akazi kazi. Ariko ngo buno ngo musigaye muratwara abagenzi ku noti ya 5 gusa. Unoke bingahe? 5 ku mugenzi sijya mutwara mwa. 5 si 5, igare rinywaga esanse. Wasanga unanyweshaga nta mogasi se unyweshaga? Oya, reka reka, ni ibiceri 2 nabyo babiguhaga bari kurira. Ubwo si nko kumugeza ngahera? Kumukura nga hariya muri gare ukamugeza nga hano ku Kimonyo, ugasanga ari kugukubita ibikoroto 2. Kari makeya mwa. Reba uburyo batwica. Ahubwo icyiza nakwibera umumotari. Sinzabisubiramo nawe ngo ibi ni ibi. Washaka. Ariko umva man, ndakurangira umujama urakurobesha moto. Moto? Eh. Moto yo wenda napfa guhandaho, naho ubundi gare yo ni ukukuvunagura. Ariko ujaje uransamuza kuba ntacyo nayikurangiye, nuwo ngo uzayikurobesha guhereza amafaranga nawe uzamuhereza. Kugusamuza byo ndi byabo. Ujaje urampa n'umunyenga. Umunyenga se uzaba uzi moto? Nzayiga. Se moto yananira ndemwa? Nimba wayishobora akanyenga nzara ndakaguha ndarira. Eh, ndamukuraburira ahubwo vuba. Kugira vuba vuba tuzareba uko tuzanywa n'akantu. Eh, wenda nungurira ka Mützig ntako ngako gusa. Sawa sawa, ndabireba. Ngo mujye munyonga ntari. Kunyonga. Ko zizajya. Reba muri amusitenda ari kutunyura hari kuyivimviza. None ntibazikoreye, ariko ubundi uwakwitahira arako mbona hakeye. Comokere nyine, wari ukoze no kuza kutuganiza. Agomba Ndabireba. kubatera peace. Ndaribi. Kubatera peace nibyo byiba amafaranga, ugiye kuryama amayinite ngo mubi. Reka mwitire. Mutiza amayinite ndaribi. Arembye sina hano hariho paka y'ukwezi, ariko sinamuhamagara. Oya, reka tumutize turebe, wasanga ari kumuhamagara. Yewe n'ibi ntubona ko yambaye bote, wasanga ari ibi nibyo byirirwa bitwiye. Oya, uyu nguyu nubwo yaba ari igisambo. Tumutize ndaribi. Telefone yanjye iri. Saka se njye ndunga sima, ndunga smart ndure yusaka ikisha gusa ninde washize muri Telefone yanjye yageze mu mufuka gwawe gute? Njye ntago ntunga. Gifate nyine icyo gisambo. Telefone nk'iki bugishyira mu mufuka wawe. None se yageze mu mufuka wanjye gute? None se iyo telefone wa mugani igeze mu mufuka wawe gute kutunga smartphone? Iki gisambo. Iyo phone yageze mu mufuka wawe. Igeze mu mufuka wawe gute? Yavuye mu mufuka wawe gute? Noneho mukijyana kwa mudugudu. Kujyana kwa mudugudu nibyo ushaka? Turamugezayo, uravuga uburyo ivuye mu mufuka wawe. Urabona njye mumbabarire man, hari uburyo umuntu aba akeneye uduce. None ko mbona ufite phone nini, ubwo akaba wari ugakeneye? Hari 100 se byanga murinde, mwihangane bro nawe. Turebe yino ngiyi icyo ni gute waba ufite telefone imeze utyo? Ugakenera n'aka ka 200 magana angahe, ubwo zibwo bibaho. Mwese nyine mwaramwihangane. Iyo niyo tura Ubuzima mwa. Mujene. Nta na batiri irimo mwa. Uziko. Yarangiza ngo harimo paki y'icyumweru. Umugome wari ukuvuga ngo harimo paka y'icyumweru iri he? Ari agahezo bro namwe. Mwereke iyo paka irimo mwa. Ndakigenda, ubwo yari akeneye amazukiro muri kano ngaka ndagasa. Mwisubize basi. Iyi ngiyi bantu tumujyane kwa mudugudu man tumu. Iki Umve mani, muri abasore. Wowe uri igisa. Mfashe man, mfasha. Iki turagisigarana ngo tukimu. Oya, ono ni ukumujyana, nta kundi, nta bindi bimukwiye. Iki turakigezayo. Game over.